Mama mama mama. Aujourd'hui aussi, c'est Yeah. Abaturanyi bangabo murava aho nuriya mugore cyane. Ibintu uri gukora ni ibiki? Ibintu bari gukora ni ibiki? Ibintu bari gukora ni ibiki? Ibintu bari gukora ni ibiki? Bafite icumu, bafite icumu. Umugore wanjye ndakwigije. Umugore wanjye. Umugore wanjye. Wowe uraza gukina ku mugore wanjye. Warushe kumusambanya. Ngibyo kwanza. Ni gute? Uri muremure nge nkaba mugufi. Kandi ninjye mugabo. Umbwira gute kuba muremure nge nkaba mugufi wowe uri umugore nge nkaba umugabo? Ibyo ntibyumvikana. Umuntu w'umugabo mba mugufi gute? Bitaba impamvu, bitaba impamvu. Ngomba kukubaza impamvu uri umugore ukaba muremure nge nkaba mugufi. Okay, noneho tubyoroshye ujye uhaha. Sawa sawa bye, sawa sawa. Ubwira ubuntu bw'ubwamba nkakura ngo umugore yakunaniye, uriya mugore wabuze uburyo wamukubita, buri reka nkubwire ukuntu bigomba kugenda. Umugore wawe ugomba gufata gutya ukamwiyenzaho ugahiga kode yindi ushobora kumubwira. Ukamwiyenzaho gute ko mbigerageza buri gihe bikanga? Ukamwiyenzaho, reka nkwereke ukuntu wamwiyenzaho rero. Ugomba kugenda ukamubwira ngo, ukamubwira ati buriya buhungu cyangwa bene wabo ukabirukana. Itonde. System ubona ko naje nta koti nambaye. None ngiye kugenda mwiyenza mubwira ati ikoti ryanjye rire. Nge narifashe kuko ko narisize kuri ya ndaya yanjye. Niyo narisize. Mwiyenza mubwira ati ikoti ryanjye rire. Ahubwo umva wungiriye inama. Sawa sawa. Inama niyo ngiyo. Sawa. Umwirukana. Sawa wegena narebe. Ni iki ngiki bundi? Aha ngaho akoze umuti. Ngombe mwiyenzeho. Sawa. Mama Nifa! Mama Nifa! Ngwino hano! Tebuka se! Ngwino hano! Okay, Joshua yambwiye ngo mwiyenzeho. Okay, reka nze mubwire ko mubaze ukuntu ari muremure njyewe nkaba mugufi niyo tekinike. Nari nitabye. Niko. Ikoti ryanjye riri he? Ikoti ryanjye riri ko naribuze. Ako mama Nifa njye usigaye ngurishiriza ibintu. Ejo wavuye aho uryambaye ukaruka ntacyo uzanye. Njye nabizira ko. Ikibazo njye nibaza kuki mudacunga ibintu byanjye. Aho mba nagiye sinago muhazi ku buryo basiribura mukajya kurishakirayo. Ikoti niba ribuze ntago mushaka kubatereka dufata umwanya tujye kurishaka. Wari wagenda ukambwira ahantu ugiye. Ako ubundi ugezeyo ushaka impamvu ituma utaha. Kuko maze kurambirwa, maze kurambirwa gutunga abagore hano nakoze ikosa narashaka. Kwanza none ndambiwe. Ntago ari nibyo ngibyo kwanza. Ni gute? Uri muremure nge nkaba mugufi. Kandi ninjye mugabo. Umbwira gute kuba muremure nge nkaba mugufi wowe uri umugore nge nkaba umugabo? Ibyo ntibyumvikana. Umuntu w'umugabo mba mugufi gute? Bitaba impamvu, bitaba impamvu. Ngomba kukubaza impamvu uri umugore ukaba muremure nge nkaba mugufi. Okay, noneho tubyoroshye ujye uhaha. Ko ndi muremure nge mpaha. Ujye uhaha. None ko ndi mugufi kandi ndi umugabo bishoboka. Mahiri iki gifu cyawe n'icy'abana bawe n'icy'abara ryawe. Ako kandi iryo jambo ry'ihabara niryo maze guhaha. Nese ntiwakizanya hanyuma. Nshaka unsobanurira ukuntu rero njyewe mba mugufi wowe ukaba muremure. Icare hano. Icare se. Icare. Ariko se shewe ubundi noneho wabaye iki? Nukumva ko ndi muremure kuri wowe bigiye kuba impamvu. Ubundi ufite ikihe kibazo hagati aho ngaho? Igihe uba wampereye nanjye maze kuvuga. Ngo ntabwo uziga ikibazo. Ndakubwira ni gute wowe uba muremure uri umugore njyewe umugabo nkaba mugufi. Njye ngenda mu muhanda turi kumwe ati dore iriya sekuru y'uriya mugore. Ntabwo bishoboka. Umva niba ushaka kuba muremure ujye uhaha nanjye nicare njye nk'abandi. Cyangwa se usubire iwanyu. Kwa nyoko. Nta mpamvu yo kuzajya njyewe ni mama ngaragara. Ni nayo mpamvu buriya njye nsohokana uriya mugore tukitembera, we nsingusohokane. Nese shewe icyo kibazo tugikemure gute? Tugikemura gute se wabyumvishije ugiye gutaha iwanyu? Ko ntari butahe. Ko ntari butahe? Ako noneho ngakiziritse nako nibagiwe n'ukuntu babivuga. Watashye se babibikirimo? Ariko we nta nubwo ureba. Nta nubwo ureba kuri muremure njye nkaba mugufi ko wagiye ubyumva. Nyine ko ntari butahe. Mva imbere. Nta nubwo ushaka kwicarana. Genda se. Tuvugane ibibazo birangire. Oya byarangiye mva imbere. Mbwira mugore se. Ako mwe mwatabutse muri mubiki. Dore fata indaya yawe. Oya wenda ntabwo numvishe neza. Umugore wanjye niwe wise ngo fata indaya yawe. Aka nakumiro noneho. Ase urenzwe iki? Uburebure umurusha nibwo ushaka kuzana. Nawe nicyo kintu uri kuzira muri runo rugo. Ubwo burebure bwawe nibwo uri kuzira. Kandi cyaho ako umva uyu mugore ngiye kumukubita. Ngiye kumukubita ku buryo watinze ahubwo akabaye wabikoze. Jesus. Jesus. Hey! Why? Hey! Mama, mama, mama. Ushatse no gutangira gushaka kurwana nanjye njyewe umugabo wo kwishakiye. Umva umva nakubwiye ngo ndusha uburebure ko ntago umva nanjye nubwo ndi mugufi ntago noroshye. Uri kumva neza? Abaturanyi bangabo murava aho n'uriya mugore cyane. Ibintu bari gukora ni ibiki? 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 Bafite icumu, bafite icumu. Umugore wanjye ndakwigisha. Umugore wanjye. Umugore wanjye. Wowe uraza gukina ku mugore wanjye. Warushe kumusambanya. Warushe kumusambanya sha. Umugore warushe kusambanyiriza umugore. Umva. Kuguma hasi cyangwa. Kuguma hasi. Kuguma hasi wowe. Cyangwa. Uramutse umubitiye umugore. Uramutse umubitiye umugore. Uramutse. Ushaka iki? Mumbabarire rwose sinzongera kwivanga mu by'abagore n'abagabo. Oya reka tugukubite ku buryo n'ikindi gihe utazongera kwivanga. Wowe uraza nkurura cyangwa shaka waruje kunsambanyiriza umugore. Ntabwo nanjye kumusambanya she. Nuko rero niciro nkabona muri gufatana nkahita mbakiza ngiye kwigurira akantu hano ruguru kwa Kazungu. Ziba ngo se nyina wanyana y'imbwa. N'ikindi gihe ntuzongera kwivanga mu by'abagore n'abagabo. Wowe nibushinzwe iki mu midugudu? Ntabwo ziko ni mutwara se. Mutwara se wowe bicano. Mu bagore n'abagabo. Mutwara se. Urugo rwacu ntabwo ibyo bikora. Haguruka ugende. Irukanka. Sinzongera ugaruka. Iki? Urabona wacu. Urongeye. Urongeye. Madame, njye ndashaka kugukubita. Ndashaka kugukubita. Madame, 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 njye ngiye kugukubita ku buryo iwanyu bari buze kugukura muri uru rugo Uravuze induru. Uravuze induru. Menya ko yari mutwara se badukubise gutya. Shaka ko bagufunga. Uraramukunda impande turabona. Ibi byose ni kiriya kigore cyawe buretse. Uyu munsi ndamuniga ntari burare muri uru rugo buretse.